Kwereka hano dutangiranye n'umusore usabiriza yasaga n'uwicaye byamucanze ariko reba hirya no hino hacaho umudamu disi ufite umwana ati se mwamfunguriye. Umusore uri hano yatangiye gusabiriza ati mumbabarire mumpe amafaranga, ati nabwiriwe, ati rwose mumfashe mbone ibiryo bya nimugoroba nyagasani. Umudamu yakuyemo udufaranga yari afite yatangiye kureba mu ishakoshi ariko arasa naho atagwira nyagasani, n'uduceri agenda aterateranya katurebe. Yabwiye umugabo ari kumufunguza ati ba wihanganye gato ndebe, wihanganye mbanze ndebe neza ntagireyo nsigamo. Atakira no ku buryo twari dusigaranye akira dusangire rwose, ati iyo ni baga, ati nizere kurya baga. Disi mu kinyarwanda baca umugani ngo uwibahetse aba yigisha uwo mu mugongo, n'akana disi yari afite nako kamuhaye baga yako. Atakiriye nayo uze kuyirya nijoro. Akana disi karahindukiye kareba mama ati ese ubu ngubu twebwe inzara ntabwo iri butwice mama. Nyagasani nyumvira ikibazo disi akana kabajije mama wako, ati twebwe ubu inzara ntabwo iri butwice ko duhaye umuntu. Disi bigaragara ko nubwo nabo bafashije bashobora kuba nta mafaranga bafite ubwabo. Umubyeyi wako yabuze icyo asubiza atangira kuvuga ati Imana wasanga uyu munsi ishaka ko natwe twiyiriza rwose mwana wanjye, nyagasani kurikira unarebe. Ati ariko dufite amazi turaza kunywa humura nta kibazo. Nyagasani umva batanze ibiryo disi ngo baraza kunywa amazi, nyumvira nawe. Wa mubyeyi yarongeye areba wa mugabo ati ugire umunsi mwiza, ati natwe turagiye ubu ngubu. Wa mugabo disi wasabirizaga nawe byamwanze mu nda aramuhagarika ati buretse gato. Yaramaje ati se aya niyo mafaranga yonyine wari usigaranye muri ako gasakoshi? Umukobwa disi ahindukira amureba ati kubera icyo wambaza ibyo bintu? Ati rwose nabonye ubwo wajyaga kumfasha uyashakisha nk'aho wari wayahishe kure, ushobora kuba nta yandi wari usigaranyemo, kandi ndakubona nawe nubwo uri kumfasha inkweto wambaye nawe zisa n'izagucikiyeho. Nyagasani nyumvira disi yamufashije ariko nubwo nawe yamufashije ntako ameze. Ati yego ntago wibeshya, ayo mafaranga nguhaye niyo ya nyuma nari nsigaranye. Wa mugabo usabiriza ati se kuki wakora ibi bintu, kuki wampaye amafaranga rwose nawe ariyo wari usigaranye? Rwose ndabizi ko bibabaza kubaho utazi ukuri burya, ndabizi ko bibabaza kubaho wishwe n'inzara kandi utazi n'aho amafunguro ya nimugoroba cyangwa ya mu gitondo ari buve. Niyo mpamvu nanjye natekereje nkavuga ati nagerageze kwishanisha nishyira nawe mu murongo nk'urimo, numva ko bikwiriye ko ari njye wayaguha, ahari ushobora kuba waje kundusha. Ati mu by'ukuri abantu benshi iyo bahaze bajya biyumvisha ko nta wundi muntu ushonje, ariko rwose njye akenshi iyo mpaze mpita mbitekereza ko buriya hari undi muntu nkanjye ushonje ku rundi ruhande urwo ari rwo rwose rw'isi cyangwa aho ariho hose hanyuranye, wabwiriwe cyangwa se waburaye. Niyo mpamvu ntekereza nkavuga ati mu gihe mbashe kuba hari icyo mfite nkabona ko hari uwo nagifashisha, niko rwose nkaba ngomba kubikora nta kindi nitayeho. Nyagasani nyumvira disi. Ati rwose birababaza kubaho muri ubwo buzima, nta n'umuntu n'umwe numva nakwifuriza gukomeza kubaho gutyo. Komeza wihangane kandi utwaze, wenda imbere ushobora kugira gutyo ubuzima bugahinduka, ntuzacike intege. Ati rwose reka nkubwire, ati nubwo wenda nta bintu byinshi mfite ariko nizera ko iyo utanze Imana ibireba ahari irabikwitura. Niyo mpamvu rero nanjye ari gutyo imyizerere yanjye imeze. Nyagasani. Wa mugabo usabiriza arongera aramubwira ati se wambare nkakubaza ahantu utuye? Ati ntuye hano hafi rwose, ntuye hano hirya ku muhanda wa 12. Ati se umwana wawe afite imyaka ingahe? Ati umwana wanjye afite imyaka 4, yitwa Mike afite imyaka 4. Ati rwose ufite umwana mwiza kandi w'umuhanga. Ati birabaza rwose kubona abantu beza nkamwe muri kunyura mu bihe nk'ibi. Akiri kuvuga ibyo telefone yahise isona, umubyeyi aravareka gato nyihanganira gato nyitabe. Ati uyu ni Victoria, ati ninde tuvugana? Ati mbabarira rwose ndaje mu kanya katarambiranye, ihangane mwibisiga hanze. Bari bamusohoreye ibintu bye. Bigaragare ko aho yabaga disi baramusohoreye ibintu bye baramwirukanye, ashobora kuba yarengejeho iminsi atishyuye. Nyagasani. Umuntu yafashaga yarari gufasha ariko disi nawe ubwo ibibazo bye byari byinshi. Disi muri iyi si rwose ntawamenya. Ndagusabye ihangane undi munsi umwe rwose amafaranga yawe nzayakubonera, mbabarira wongereho undi munsi umwe. Ndabizi ko narengeje ariko ngusabye undi munsi umwe rwose amafaranga yawe nzaba nayabonye.
ati ese ubu ngubu koko ndakora iki uragira nta kundi kuntu ufite nabigenza rwose ese ubu ndajya he ngusabye umunsi umwe wonyine hari umuntu wanyemerera amafaranga azaba yampaye nzahita nyaguha rwose ndagusezeranyije. Isi nimba ari ikintu kibabaza muri buno buzima ni ugusebera gutya imbere y'umwana wawe akakubona babirukana mu nzu. Nyagasani Imana ijya ifasha abantu ntibakabeho muri buno buzima, n'umwanzi wawe burya ntabwo wamwifuriza ubuzima nk'ubu. Ese wa mugabo usabiriza aramaje ati ni ibiki biri kujya mbere? Ati urumva rwose mfite akazi ariko rwose ndakubeshya ntabwo kabasha kumfasha ngo mbashe kuba nakwishyura inzu ntunge n'umwana wanjye, birangora cyane rwose. Disi ukuntu abana ari abaziranenge reba ukuntu kisekera nta n'ikibazo gafite. Ati ntako nagira rwose nkora utuzi turenze kamwe ndagerageza ariko rwose ntibibasha kunyishyurira ngo ngire uko nafasha umwana wanjye ndetse nahomba, birangora buri gihe shiduka narengejeho iminsi none boss wanjye arasa n'uwansohoreye ibintu rwose abishyize hanze ku irembo ngo niho ndi bubisange. Nyagasani none se ubu ngubu ugiye gukora iki? Umusore yaramubaje ati rwose ubu simbizi ibintu byanjye babisize ku muhanda ntago nzi icyo ngiye gukora cyangwa se aho ngiye kujya. Ati nk'umuntu ubaye ku muhanda igihe kinini hari ahantu nzi bajya badufasha bakaba baduha ibyo kurya ndetse bakaba baducumbikira by'igihe gito. Ati nagufasha nkakujyanayo wenda ukareba ko nawe bagufasha. Ati urakoze cyane rwose umbabarire ukamfasha ukangeza ahantu waba unkoreye. Ati ntihara hirya ku muhanda wa 5 hegeranye n'ikigo cy'amashuri nuhagera urahamenya. Ati urakoze cyane rwose. Kumbi disi mama yajyanye n'akana bajya kureba aho hantu, akana kagiye gasezera uwo mugabo. Ati urakoze cyane Imana ikurinde. Nyagasani ubuzima disi bubabaje hano. Umubyeyi uri hano disi basa naho baje kumufasha, yaje abaza ati Miss Denise. Ati Denise ati n'uyu munsi se muraza kudufasha mwongere muduhe icumbi, birasa naho biri kungora ariko wenda ntabwo duzatinda hano, mumbabarire mukamfasha n'iri joro mwaba mungiriye neza. Ati ibyo rwose twabigukorera ariko muri aka kanya hari umuntu usa naho aje kukureba, ushobora gusohoka ukamureba niba nta kintu uri gukora aka kanya. Ngo iki? Umuntu uje uri kundeba? Umubyeyi uri hano disi arabizi ko nta muntu afite uza kumureba cyangwa se kumwitaho, byaramutunguye kumva ko hari umuntu uri kumubabaririza aho hanze. Umusore disi yarongeraga kumbe disi ni wa musabirizi wacu yaje yambaye neza. Victoria nawe ubwe byaramucanze ati bishoboka bite? Mu buhe buryo? Ati se ntago bishoboka rwose, barumbwire ko ndi kurota. Ni wowe cyangwa se we musabirizi twari turi kumwe hari ejo? Ati yego ariko rwose ntago ndi umusabirizi. Ati hari test nari ndi gukora. Ati nari mbizi ko hano hanze muri iyi saa kirimo abantu beza. Ati rero urwego nari ndimo muri buno buzima numvise hari icyo ngomba gukora, nagombaga gushakisha nibura nkareba umuntu umwe nafasha hano hanze. Ati rero niko kuza guhura nawe. Ati buriya ejo twahuye aribyo nari ndimo. Byaramurenze wa mubyeyi disi, byaramurenze yanga kubyiyumvisha. Ati rwose sindi kubyumva. Umusore hano ati nakubizi ukuri ko ndi umubillionaire, mfite amafaranga menshi, mfite amakampani menshi rwose, numvaga hari igikorwa ngomba gukora nibuza cyiza muri buno buzima, nkagira umuntu ufasha ko kubikwiriye mwiza w'umunyakuri, nkagira ubufasha muha, none ni gutyo twahuye ejo. Disi hari uburyo ki Imana igira gutya ikohereza umuntu mu buzima bwawe akaba yakubera urufunguzo cyangwa akaba yakubera umugisha mu buryo nawe utari witeze. Nibyo byabaye kuri uyu mubyeyi. Mfite kampani ikora ubucuruzi bw'amazu. Urebye muri ubu buzima nta kintu na kimwe ntagezeho, mu byo nifuzaga byose hafi ya byose nsa n'uwabigezeho. Niyo mpamvu natangiye kuvuga ko nanjye ngomba kujya nibura mfasha community y'abantu turi kumwe. Rero ni gutyo twahuye. Yabwiye Victoria ati vayo nkwereka ahantu twijyanira. Ati mbabarira unkurikire uze nkwereka ahantu tujyana. Disi Victoria byaramurenze arikiriza ati yego rwose reka nze tugende. Ndetse niba ntacyo bigutwaye wamfasha ugakanda subscribe ndetse ugakanda naho handitse like nkareba umubare w'abantu bari kureba iyi video turi kumwe. Abantu muzi ubwoko bw'izi modoka muze kumbwira muri comment n'ukuntu yitwa. Nyagasani reba imodoka.
wa mugabo yaramubaje ati sinzi wayikunze, ati yego ati ahantu rwose ndi kubona ari heza, ndi kubona ari mu bantu b'abakire. Victoria disi yaramubaje ati se ni iyawe? Ati iki kizu cyose kinini gutya ni icyawe? Umugabo ati rwose oya ntabwo ari iyanjye. Ati iyi nzu ubona hasi yanjye ahubwo ni iyawe. Ati oya ushobora kuba wibeshye rwose njyewe nta nzu ngira. Ati rwose ushobora kuba wanyumvishe nabi. Umugabo uri hano yaratuje araseka. Ati ubu ngubu rwose ufite inzu, yahise amuha n'urufunguzo. Nyagasani muri buno buzima ntuzacike intege mu gihe ugihumeka. Yamuhaye urufunguzo rw'inzu. Ngaho ndebera nawe, yamuhaye urufunguzo rw'inzu. Victoria byaramurenze ati gute? Ati ntibishoboka. Ati gute rwose muri atoya rwose inzu narayikuguriye. Umugabo we ati iyi nzu niwe nayiguriye, ati yitware. Kubwo kumfasha. Kubw'akantu gato yamuhaye uduceri duke yari asigaranye. Ariko ntiyari azi ko akoze igikorwa kizamugaruka ubuzima bwe bwose. Ati yes Mark, yes ndaje gato mundindire mumpe nk'iminota nk'itatu aho ngaho ndaje. Victoria disi ntabyumva ati ibi ni ibiki ntabwo ndi kubyumva. Ati se mbwira, ati kuki uzanye n'umuntu uje kugutwara ubundi bigenze bite? Ntabwo mbarumbwire niba ntari no kurota. Ati impamvu nzanye umuntu uje kuntwara nuko iriya modoka nayo ari iyawe. Nyagasani ya modoka yari iri hariya nawe yarayimuhaye. Nyuma yo kumuha inzu yamuhaye n'imodoka. Disi umugabo uri hano yaramuhobereye aramubwira ati uzakomeze ugire umutima mwiza, uzakurange no mu byo uzakomeza gukora biri imbere. Arangije aragenda. Mu kugera imbere ati nanibagiwe ati akira aka kantu nako nakawe niwe nari nakazaniye. Yamuhaye sheke ya miliyoni y'idolari. Nyagasani abantu bazi imibare muze kuza kumfasha mushyire miliyoni y'idolari mu manyarwanda. Ni amafaranga atabarika. Bimwe bajyaga bavuga ngo ipusi ntiyayasimbuka. Nyagasani kurikira undebere, yamuhaye amafaranga miliyoni y'idolari kuri sheke. Disi byaramurenze atangira kurira. Disi wa mukire yaraje areba kakana, akareba amaso akabwira ati uyu munsi uzahora wibuka mwana muto, uyu munsi uzahora wibuka. Ati kandi reka nkubwire uzakora icyiza, muri buno buzima uzakora icyiza, ndetse aho ujya hose kizagukurikirana. Icyiza ukoze uzagisanga imbere. Yaramubwiye ati ushobora gushaka ikintu mu buzima ntukibone, ariko koko aho uzaba ugikeneye bya nyabyo Imana izakiguha kandi mu buryo bwayo. Wowe komeza kwitwara neza, ubeho neza kandi ube nk'inyangamugayo. Disi ni imwe abanyarwanda bavuga ngo ntamenye aho bwira ageze. Intumwa y'u Rwanda yatumye ku Burundi ngo huguha. Yarakomeje Disi aramubwira ati ushobora kuba wumva ushaka ikintu mu mutima ugashyiraho imbaraga zose ariko ntikize, gusa isaha y'Imana ntiyigirenga, iyo igeze rwose birasohora kandi icyo kintu kikaza. Akana karambwira turakoze cyane. Niba iyi nkuru igushimishije wibuke gukanda subscribe ndetse no gukanda like, nabyo byaba ari iby'ingenzi.